Disi we, ese Nyambo araza kwemera inama za Gahima? Ese Nyambo ko yateze Gahima amatwi, araza kumvira inama ze azikurikize? Guys, nimbura umukunzi w'ibanga akariko bwa mbere wageze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo wowe wihangana zino minota 5 zonyine tuganire kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, wowe kuri umukunzi w'Ibanga ndetse ukabona akunda filime yacu Ibanga by'umwihariko, ese ubona Nyambo na Niyori bakwiye kuba basubirana? Guys, nimbura umukunzi w'Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe. Ese Nyambo kubona yagiye mu gihirahiro, ese Nyambo yaba yumvise Gahima ibintu yamubwiye? Ese Nyambo yaba agiye gukurikiza inama zo Gahima yamugiriye? Guys, nimbura umukunzi w'Ibanga akabwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, ubundi tugendane mu zindi behind scenes zose za filime yacu Ibanga. Kandi ndagusaba kugira ngo niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ube watanga ibitekerezo byawe ku kintu cyo Nyambo yakora kugira ngo abe yaha Niyori umwanya, abe yamusaba imbabazi, amwumve, yumve ko Niyori ibintu byo yakoze atarabigambiriye. Guys, Nyambo nawe ari mu gihirahiro. Nyambo nawe ntabwo azi ikintu yakora kugira ngo abe yabasha kuba yasubirana na Niyori. Ese guys, ari wowe byabayeho wakora iki? Nibura umukunzi w'Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe kugira ngo tube twagendana mu zindi behind scenes za filime yacu Ibanga. Kandi guys, nibura umukunzi wa filime yacu Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Venke Empire niba aribwo bwa mbere waba uhageze. Guys, ese Nyambo muri kubona arakora iki? Ese Nyambo yaba agiye kumvira Gahima agakurikiza inama ze? Guys, Niyori we turabizi ko bimukomereye. Niyori turabizi ko urwandiko yahaye Ive, turabizi ko Ive yarucagaguye. Ese Ive afitemo izihe nyungu? Ese Ive udashaka ko Niyori asubirana na Nyambo, Ive we azungukiramo iki? Guys, turabizi ko Ive akunda Nyambo, kandi Nyambo ntabwo azi ko ibi byose biri kumubaho Ive ariwe ubiri inyuma. Ese Nyambo naza kumenya neza ko ibi byose byamubayeho Ive ariwe ubifite mu mugambi, ari we watumye biba, ari we wabiteje byose, ese Nyambo murabona azongera kurara muri runo rugo rwo kwa Jojo? Ese murabona azongera kurebana na Ive mu maso gute, kandi Ive ashaka kumwicira ubuzima? Guys, buri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe ku kintu cyo yakora. Ese Nyambo areke guha Niyori umwanya, akomeze ukuntu bimeze, akomeze ibyo yabonye aribyo bimugumamo? Guys, ni muri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo bagira Nyambo inama. Ese Nyambo arakora iki kugira ngo abe yamenya ukuri kuri nyuma y'ibi byose? Ese murabona ko Nyambo naza kumenya ukuri kose arakora iki? Ese Niyori aramuha umwanya babashe kumvikana, ndetse abashe no kumutega amatwi yumve n'icyabimuteye ndetse n'icyatumye abikora? Guys, ese Nyambo naza kumenya ko Ive uri hariya ari wowe watumye Dete ngo aje kuba yakorera biriya Niyori, murabona Nyambo azakora iki? Guys, nibura umukunzi w'Ibanga, murabizi ko mwahawe ikaze no kuri Venke Empire. Nibura umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe, ubundi tugendane mu zindi behind scenes za filime yacu Ibanga. Kandi guys, ndagusaba kugira ngo nibura umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndetse ukaba warakoze subscribe no kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ube wasiga ibitekerezo byawe hasi aho kugira ngo tube twaganira kuri filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ukuntu tubemera cyane, murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, wowe wishyize mu mwanya wa Nyambo wakora iki? Ese wishyize mu mwanya wa Nyambo, Niyori ntiwamubabarira? Ese wishyize mu mwanya wa Nyambo ukamenya ko umuntu muri inshuti, umuntu ugira ikibazo ukaza ukamutakira, ukamubwira ibyawe byose, ari we watumye ibi byose bikubaho, wowe wakora iki? Guys, Nyambo ari mu gihirahiro. Ndagusaba inama zawe zuramugira kandi ziramwubaka. Guys, nibura umukunzi w'Ibanga, murabizi ko twe tutizinga amagambo. Ndagusaba kugira ngo uze gukurikirana filime yacu Ibanga kuri episode ikurikira, filime yacu Ibanga ikurikira. Kandi guys, nagutindiye, kongere duhure ku yindi episode ikurikira filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ukuntu tubakunda cyane, murabizi ukuntu muri ab'agaciro kuri twebwe, kandi murabizi ukuntu muri abantu b'intwari kandi. Nagushimira, kongere duhure ejo.